Urwanda mwikoranabuhanga. Kurikira ikiganiro Urwanda mwikoranabuhanga, umenye ibikorwa bya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ubona urugo rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda kucyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda. Urwanda mwikoranabuhanga ni ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ibihe byiza nshuti mudukurikiye mu kiganiro Urwanda mwikoranabuhanga, ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Mu biganiro byacu tumaze iminsi twibanda ku mutekano w'ikoranabuhanga nka kimwe mu by'abakoresha ikoranabuhanga bakwiye kwitwararika, kuko uko ikoranabuhanga rikura ari nako abariboneramo ibyuho byo gukora ibyaha bikoreshwa ikoranabuhanga baba benshi. Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation n'abafatanyabikorwa bayo nabo bakomeje gushyiraho ingamba nyinshi zifasha kurinda umutekano w'ikoranabuhanga no gukangurira abakoresha ikoranabuhanga kwirinda ubwabo. Nyuma yo kubona ko urubyiruko ruri kwiga ikoranabuhanga mu mashuri makuru na kaminuza mu Rwanda bagira uruhare runini muri uru rugamba rwo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga, Ministeri y'ikoranabuhanga yatekereje uburyo hashyirwaho amaklebe y'abanyeshuri biga ikoranabuhanga bakajya bahugurwa ndetse bagahugurana ku buryo bwo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga, bityo nabo bakigisha bagenzi babo ndetse bagafasha mu bukangurambaga hirya no hino mu gihugu. Klebe zo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga muri kaminuza hano mu Rwanda ubuzirakora kandi zikomeje gutanga umusanzu wazo muri uru rugamba. Izi klebe ni nazo tugiye kwibandaho muri iki kiganiro, turebe uko zikora naho zigeze mu gusobanukirwa no kwigisha abandi kurinda umutekano w'ikoranabuhanga. Njye mwumva ndi Rene Lambert Muhire. Mu gutangira ikiganiro cyacu, reka tubanze twumve Bwana Maurice Kajangwe ashinzwe gukurikirana iby'umutekano w'ikoranabuhanga muri Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Atubwire impamvu ministeri yasanze ari ngombwa kuri uru rubyiruko ruri muri kaminuza ruhurizwa hamwe muri club zo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ryateye imbere cyane, rihindura isi nk'umudugudu. Kuri ubu si bikiri ngombwa yuko ukora urugendo ushakisha amakuru, ahubwo wiyicariye iwawe ushaka kumenya ibyabereye hirya no hino ku isi mu kanya nk'ako guhumbya ukoresheje ikoranabuhanga. Ushobora gukoresha ikoranabuhanga ukaba wagera mu bubiko bw'amakuru yawe yo mu kazi, ukaba wakora akazi wiyicariye iwawe bitabaye ngombwa yuko ujya mu biro. Ariko nanone kandi hari abakoresha ikoranabuhanga mu rwego rwo kwiba amakuru y'abandi abitse mu ikoranabuhanga, cyangwa se kwangiza imiyoboro y'ikoranabuhanga cyangwa kwangiza ayo makuru. Kandi amayeri bakoresha agenda ahindagurika bitewe n'uko iterambere ry'ikoranabuhanga naryo rigenda rihindagurika. Niyo mpamvu twatekereje gushyiraho Cyber Security Club mu rwego rwo guhuriza hamwe abanyeshuri bize iby'ikoranabuhanga ngo bige amayeri akoreshwa n'abariya abantu bashaka kwangiza ikoranabuhanga, mu rwego rwo kwiga uburyo bakubaka za sisiteme zifite ubudahangarwa bwo kuri ya mayeri y'abariya bashaka kuryangiza. Kandi nanone babashe kuba barwanya ibitero by'ikoranabuhanga by'abariya bashaka kwangiza imiyoboro y'ikoranabuhanga. Abo banyeshuri niyo maboko y'Abanyarwanda azadufasha kurwanya ibitero by'ikoranabuhanga by'ejo hazaza. Kandi nanone ni nabo bazaza bubaka amasisitemu akoreshwa bakayubakana ubudahangarwa bw'ibitero by'ikoranabuhanga, kuko bazaba barabimenye mbere. Muri Werurwe umwaka ushize wa 2018 nibwo hatangiye klebe ya mbere. Bwana Maurice arakomeza atubwira urugendo rwo gushinga izindi klebe mu yandi makaminuza n'uko abazirimo bahabwa ubumenyi bwihariye bwo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga. Kuva ku itariki ya 25 z'ukwa gatatu 2018 aribwo Cyber Security Club ya mbere yatangiye yatahwaga muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Ubu tumaze kugira za Cyber Security Club mu mauniversite n'amashuri makuru na za EPRC zigera ku 12. Twashatse umufatanyabikorwa udufasha gutegura amarushanwa yo guhangana n'ibitero by'ikoranabuhanga. Umufatanyabikorwa arahari kuri ubu, akaba ari company yitwa Silentsic. Yanadufashije guhugura abanyeshuri bagera kuri 525 bakora amarushanwa ya mbere, habasha gutsinda abanyeshuri 300
na 76 bakora amarushanwa ya kabiri abanziriza ya nyuma hatsinda abanyeshuri 81 noneho haza no kuba amarushanwa ya nyuma ariyo yabaye ku itariki ya 14 z'ukwa 12 2018 ibyo byose rero bikaba bitwereka yuko uko amarushanwa menshi azagenda baho bizaza bifasha abanyeshuri kugira ubuhanga bwo guhangana n'ibitero by'ikoranabuhanga kandi bikabongerera umuco wo gufatikanya kuko usanga muri ayo marushanwa mu kuyategura bisaba gufatikanya kugira ngo babashe kugira ubuhanga buhagije bwo guhangana n'ibitero by'ikoranabuhanga cyane cyane ko teknoloji zigenda zitandukanye. Twasuye zimwe muri izi club ndetse tuganira na bamwe mu bazirimo batubwira uko bakora n'ibikorwa bamaze kugeraho. Club yo muri Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubumenyi n'ikoranabuhanga iyahoze ari Kiste nimwe mu zambere zashinzwe. Twumva aho bamaze kugera mu kwiga no kwigisha abandi umutekano w'ikoranabuhanga. Nitwa Byiringiro Consolatrice. Hanyuma club yacu ni imwe mu maclub yashinzwe bwa mbere cyangwa se yatangiriweho twe twayatangiye rero ku itariki 15 z'ukwa 12 2017. Icyo gihe twabifashwagamo na Maurice akaba ari we wagendaga adufasha mu bikorwa bigiye bitandukanye aduha ibikoresho twagiye twifashisha turimo turatangira twiga nk'ibitabo n'ubundi bumenyi bw'ibanze bwo kugira ngo tubashe kumenya uko umuntu yabasha kwiga umutekano w'ikoranabuhanga. Aribwo nyuma rero haje kubaho nk'igikorwa gifungura ku rwego rw'igihugu amaclub yo gucunga umutekano w'ikoranabuhanga. Kuri uyu munsi club yacu irakora neza nta kibazo igizwe n'abantu 15. Twagiye dukora ibikorwa bitandukanye. Hari igikorwa cyo cyarabanjeho mbere cya competition yitwaga Cyber Stars natwe turi muri abo bayitabiriye. Hanyuma nyuma yaho twagiye tugira ibikorwa byacu bwite nyuma y'uko hamaze kubaho uko kwifungura ku mugaragaro. Harimo ibikorwa bitandukanye. Igikorwa cya mbere twagize nk'uko twe twigaga twe tukiri gufata amasomo ariko tukagerageza gukoresha social media zacu cyangwa se imbuga nkoranyambaga tugenda dukangurira abantu kwirinda ibitero bijyanye n'ikoranabuhanga. Twagiye tuguma twerekana aho amasomo yacu tuyageze ibyo twize tureba uko abandi bo mu bindi bihugu babikora tukagerageza gukangurira abantu kwitabira kwirinda ibitero bigendanye n'ikoranabuhanga. Ariko nyuma yaho twaje gukora n'ikindi gikorwa aricyo twite Cyber Security Awareness Event. Ubwo bukangurambaga bwabaye ku itariki 8 z'ukwa gatanu 2019. Icyo gikorwa cyari kinini cyane kuko twari twaragerageje kugitegura mu gihe kitari gitoya. Ikindi twagerageje gukora nabwo ni nk'ubukangurambaga ariko hano mu kigo iwacu. Twafashe ibyuma tugenda twamamaza tubwira abanyeshuri impamvu bakwiye kwirinda ibitero by'ikoranabuhanga, umumaro wo gukoresha imbuga nkoranyambaga zawe ukirinda ibitero ibyo byose byaterwa hanze wenda bitewe n'uko password yawe idakomeye cyangwa se utanayizi cyangwa se uyisangiza n'abandi. Tugenda dutanga ingero zigiye zitandukanye mu buryo bwo kugaragaza impamvu umuntu akwiye gushyira uruhare cyane mu kurinda ikoranabuhanga cyangwa se mu kurinda ibikoresho bye akoresha mu ikoranabuhanga. Ku munsi w'icyo gikorwa rero niho twagerageje gufungura igikorwa cyacu mu buryo bwagutse. Nyuma yuko tumaze gukora icyo gikorwa cyagutse cyangwa se iyo event yagutse twakoze uwo munsi, haje kuvamo ikindi gikorwa cyiza cyane twise Chic and Hack, aho twashyize hamwe abakobwa dufatanyije n'ikigo cya BICT gikora hano muri Université y'u Rwanda, dukusanya abakobwa cyangwa se dukangurira abakobwa kuba nabo bagira uruhare mu kwiga by'amasomo twize, nabo turabatangiza ubu ngubu barimo bariga. Nyuma yuko tumaze kuvugana n'abayobozi twe twatumiye bishimira igikorwa cyacu, iyi kampani ya Alpha Computer yahaye abanyeshuri bose bo muri Cyber Security ino club yacu bayirimo yabahaye internship. Urundi rubyiruko ruri muri iyi club narwo ngo hari byinshi rwayungukiyemo. Nitwa Ruth Mukamutara. Nkatwe abanyeshuri bo muri Cyber Security twagiye twiga ibintu bitandukanye mu by'ukuri. Nanze urugero kuri njyewe najyaga nkoresha umubare w'ibanga ku by'ukuri n'inshuti zanjye za hafi zikaba zirawuzi nyine nkumva ko nawe wibagirwa. Maze kugera muri Cyber Security muri club nibwo nahise nsobanukirwa neza ko ibyo ari ibintu umuntu agomba kuba azibwite, atari no kuvuga ngo urakoresha ijambo iryo ari ryose umuntu yagerageza kumenya cyangwa se yagerageza kuvumbura, kuko hari bamwe bakoresha nk'amazina yabo cyangwa abandi bagakoresha itariki bavukiyeho, abandi bagakoresha amazina y'ababyeyi babo. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane ku buryo umuntu aramutse akusanyije amakuru kuri wowe yahita amenya icyo wakoresheje nk'umubare w'ibanga. So nahise menya ko
ibyo byose ngomba gukoresha umubare w'ibanga uhamye ngashyiramo amazina cyangwa se ngashyiramo inyuguti cyangwa se ngashyiramo n'indi mibare kugira ngo umuntu adapfa kumenya neza umubare w'ibanga wanjye uwo ari we. Ibyo ngibyo rero nibyo dukoresha cyane cyane ku makonte yacu, ku mbuga nkoranyambaga Facebook, WhatsApp, Twitter na za mudasobwa zacu cyangwa se n'amatelefone yacu tugendana buri munsi, kubera ko umubare w'abantu benshi mu Rwanda batunze amatelefone. So naho baba bagomba kugerageza uburyo shyi bakoresha umubare w'ibanga uhamye kandi utapfa kuvumburwa na buri muntu wari we wese. Twageze kandi muri kaminuza ya AUKA, nayo n'indi kaminuza yigisha ikoranabuhanga, ahari urubyiruko rwibumbiye muri club yo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga. Nabo twaraganiriye. Nitwa Iradukunda Nicolas, aba ari ngiye muyobozi uno mwaka wa club yo muri AUKA ijyanye n'umutekano w'ikoranabuhanga. Club twayitangiye muri 2017, turi abasore batanu. Ngewe ku giti cyanjye nakundaga hari ama video narebaga nkabona uburyo abantu bashobora kwiba amakuru y'abandi nkayareba kenshi cyane, ariko kubera indangagaciro nkumva ko ahubwo icyo nakwiye gukora atari ukwiba ahubwo ari ukurinda abo bajura. Rero nza kugira Imana mpura n'inshuti yanjye impuza n'umugabo ukora muri Minisiteri y'Ikoranabuhanga, tuza kungurana ibitekerezo, tubona ko byaba byiza ko nareka kuba njyenyine ahubwo tukaba benshi tugakora itsinda y'abo bantu. Nibwo rero naje kureba abona ari nsanzwe nziko bashobora kuba babikunda, ndabegera mbaha igitekerezo baragishima turatangira. Noneho umwaka ukurikiye mu kwezi kwa gatatu mu cyumweru cy'ubukangurambaga ku bijyanye n'umutekano w'ikoranabuhanga, nibwo club yaje kuba kushyirwa ku mugaragaro na RISA ndetse na Minisiteri y'Ikoranabuhanga. Ubu kugeza uno munsi turi abantu 37. Hari ibyo twishimira ko twabashije kugeraho, kimwe muri byo ni n'amarushanwa twagaragayemo kandi twitwara neza. Mu 8 mu bantu 12 batsinze bari abacu, kandi kindi kiruseho no mu bihembo bahembwe harimo ibitugirira akamaro. Icyo gihe bahembwe mudasobwa n'agakoresho ka internet ka 4G kabaha internet buri munsi, ndetse hari n'abahembwe telefone. Icyo ni ikintu cyiza ku munyeshuri wiga muri kaminuza. Ikindi gikorwa ni uko nkatwe nka club imaze iminsi dufasha n'ibi n'andi ma universite gukora club zabo, kuko kugeza uno munsi tumaze gufasha kaminuza ebyiri gukora club zabo. Kandi ni igikorwa cyiza kuko no muri abo bane basigaye muri 12 batsinze barabori kuri kaminuza twagiranye imikoranire kugira ngo na club yabitangire. Kimwe mu by'ingenzi cyane dukora, hari uburyo bubiri butandukanye. Hari abasanzwe bari muri club, hari n'abataba muri club batabifiteho n'igitekerezo na gitoya. Kuri abo ngabo badasanzwe baba muri club, tuvuga ibintu biri rusange, ibintu umuntu ku giti cye ashobora guhora nabyo umunsi umwe ariko kazi. Bimwe muri byo ni ukukomeza ijambo banga ryawe kugira ngo umuntu adapfa kurimenya uwo ari we wese, ku buryo rigomba kuba ritandukanye n'izina ry'umukobwa mukundana, n'izina ry'imbwa utunze mu rugo, rigomba kuba ritandukanye n'itariki y'amavuko yawe, ku buryo rikomera n'uwaba ashaka kwinjirira aribyo akoresheje ntabishobore. Ikindi ni ukugira ngo umuntu yitondere ibyo ajyaho kuri internet kugira ngo umenye aho ujya n'aho utagomba kujya. Ikindi ni ukugira ngo umenye ibyo ugomba gushyira hanze n'ibyo utagomba gushyira hanze, kuko mu minsi yashize twabonye abantu benshi bababazwa n'uko hari amakuru yabageze hanze. Bityo rero izo nama zose muri rusange zishobora gufasha abantu kwirinda ndetse bakitwara neza kuri internet, cyane cyane no ku mbuga nkoranyambaga. Nk'umwaka ushize twagize igikorwa aho twatumiye abanyeshuri bo muri secondaire kugira ngo baze, kandi badasanzwe banigana IT cyangwa se biga ibijyanye na mudasobwa baraza tubiganiraho, tubaha zimwe mu nama nziza z'uburyo bakwitwara mu gihe bari kuri internet mu biruhuko. Divine Meye nawe n'undi mwari uri muri club yo kurinda umutekano w'ikoranabuhanga muri kaminuza ya AUKA, avuga ko ibyo abanyamuryango bizi club bungukiramo nuko babisangiza abandi ari ingirakamaro cyane ku bakoresha ikoranabuhanga. Hari nk'igihe hari nk'ikintu cyiza kuri WhatsApp bakaguha link bakakubwira ati ngino ifungura urakora ibintu ibi n'ibi n'ibi, kandi mu byukuri iyo link ahubwo iri buze kuta wowe kwespiona ugatanga amakuru yawe yihariye. So nka bimwe twihuguramo ni ukumenya kurobanura link nzima na link tubyita ngo ni phishing. N'ikindi hari kenshi tutita ku bintu bya password, ukaba utita nyine kwitondera password ukoresha mu gihe igikoresho cyawe cyangwa se kadi yawe iri mu maboko y'undi muntu akaba yayikekeranya nyine akayimenya byoroshye. Rero mu byo twiga harimo no kumenya iyo password yawe ni mu buhe buryo wayikora mu buryo buri safe, ku buryo nta muntu wapfa kuyitekereza ngo ayimenye. Twiga n'ibindi byinshi navuga ngo bijyanye na hacking, ariko atari hacking yo mu buryo twebwe ngo tujye guhacking abantu, ahubwo se ku buryo biduha ubumenyi bw'uburyo twebwe twabirwanya. Uru rubyiruko ruvuga ko rushingiye ku gihe gito ya club amaze n'ibyo agenda ageraho, rubona hari byinshi bafasha igihugu igihe cyose bakomeza gutizwa imbaraga. Aha ni naho dusoreje ikiganiro u Rwanda mu ikoranabuhanga cy'uyu munsi.
mbibutsa ko iki kiganiro mu gitegurirwa na Ministeri y'Ikoranabuhanga mu itumanaho na Innovation ku nkunga y'umushinga w'Abadage ugamije iterambere GIZ. Nge wakibagezagaho ndi René Lambert Muhire, tuzasubira ubutaha.